Ya reka twikomereze hanyuma muri iyi minsi rero umuntu bita Karinda nagiye numva inkuru ariko nge nago nkunda inkuru ngo bambwiye cyangwa ngo numvise kuva kwegerera nyirubwite ubwe akanyibwirira amakuru numvise ko hari muri iyi minsi ukuntu bitameze neza mu rukundo rwawe byagenze bite naherutse benshi wenda ntibazi inkuru yawe y'urukundo cyangwa se umusheri wawe ariko byaje kugenda bite kugira ngo imuse bitameze neza ngemere ukadukorana ikiganiro n'uwo mukobwa mwiza ebandi rukundo ari urukundo ako stiri na abantu nakwita abagome bo muri sinema usanga dukorana kuki nyuma nimukorana akazi gusa ariko numunaniranwa nko mu kazi cyangwa mukamutanananiranwa yego ariko ugasanga kugira ngo umuntu aguhemukire birasaba ko akwataka personally akinjira muri famiye yawe akareca mu ntege nke zawe buri muntu wese agira intege nke ego hari ikintu uvuze ngo yakwangirije ubuzima kukwangiriza ubuzima buhe buryo one urumva ya no kukwereka kundi hari abantu mwabana neza bakaguha umuti wiki w'igisubizo umuti ibyo ibyo nyine ndi kukubwira ni imiti baguha wowe bagupropose okay tuva okay iyi relationship ndamutse nyivuyeho nyivuyemo financially nkazaba ndi stable emotionally nkaba ndi stable icyo gihe so reka nigendere bikagenda uko ibyo mvuze iyo story ijya kumera nk'iyo ngiyo mu magambo make se ni wowe uwo muti bawuhaga ni nk'uburozi bawuhaga ubwo burozi babuhaga muri ya musheri wawe fiance wawe cyangwa se babuhaga wowe kuri YouTube channel zigeze zitandukanye turibaza ese ni iki gituma uwa mugani wajya mu rukundo nutari mama w'umwana wawe kandi uyu munsi ahari mu bigaragara n'amaso ye bishoboke yuko akina gukunda oya mwabafana mwe mwabakunzi banje mwe mwankunze nka Rwema muri filime Twigihirahiro mukaza mukantuka ngo ndije wakoze ibyo bintu ngo gute nakubita nta muntu ugiye nakubita nta n'umuntu nakubise cyo ni cyambere cyakabiri uwo muntu muvuga uyu munsi jewe kuko ubwo niba yaravuze ikiganiro narakibonye na comments zinyataka narazibonye uwo muntu mu byukuri muze kubikurikirana neza murasanga ari umugore w'umugabo uri legally married today yakoze ubukwe mu murenge yarasezeranye sibyo afite umugabo babana utari ngewe abo bantu muze kubikurikirana ariko cyonzi cyambere nuko ikimwe mu byo yashakaga yakigezeho yarakeneye attention yarakeneye abantu bamwiteho yarakeneye abagire abo mugirimwe yarakeneye abo ba diaspora ririra bakamuha amafaranga nkatwe ikibazo abagabo niyo turize turira nabi turarira niba natugirira imwe nk'ubu ndamu gye narira kumurusha kuko ntabwo yandusha gahinda bibaye ari ibyo ako wibaze ni gute umugore w'umugabo yihandagaza akagenda agakora ibiganiro nk'ibyo ngibyo afite umugabo babana basezeranye sinasezeranye nawe nta hantu mfitanye isezerano nawe ubwo ndi gusubiza babivuze kuko nibazi kuzavuga ngo Karinda ngo twarakundanye ngo bigenda gutya na gutyo ya yaravuze ngo hari hari umugabo ngo twabanye ngo anzaniraho mu ex ngo bakajya baryamana ndeba ngo barankubita ntwite ngo baranyirukana ngo banyima ibiryo Jesus Christ ngo muha amafaranga ngakodesha inzu kiriya kiganiro cyari gikomeye ngo mu mafaranga ngakodesha inzu mani kamabwiza ukuri sibyo uriya mukobwa ntashatse nanjye kuvuga izina rye akagaruka akavuga ati numvise umuntu witwa Karinda aranyihakanye reka noneho kiri kuri kose hanze akazana ubugeni uburenze ubwa mbere kiriya kiganiro cyari gikubiye nagaruka nanjye navuze ati Karinda mubona kuriya ni inyamaswa ku buryo yakorera umugore ibi mani abantu banzi neza abantu banzi neza bafite ukuntu banzi sibyo none se reka nkubaze ikibazo kimwe amunyamakuru we mbese ndagusubiza ko turi mu gihugu gifite ubuyobozi bukora ngiye kukubaza ndagusubiza birashoboka ko wakorera ibintu umugore nk'ibyo wumva avuga yakorewe n'umugabo tutazi n'umugabo witwa Karinda reka nisubirize umugabo tutazi reka nisubirize ntacyo reka ngusubize uretse gato Karinda icyambere cyo reka nakoroherize ntago mwari reka mvuge ngo mwarasezeranye byari umugore mwisayidiye
Jenaho njya nisa. Banza wumve mwisayidiye. Jenaho njya nisa. Karinda oya oya oya. Nje none uratuma ndakara no iki kiganiro. Nose nurakara. Impamvu ndi burakare ni iyi. Umwana ni umugisha. Umwana n'amaraso yawe umwana n'amaraso y'ihina kyakana umwana ahubwo wenda ese nge naje kuyakana umwana banza wumve ikintu ngewe nshaka ni kimwe ndi no kwibaza nese ubukwe ubukwe si ikintu kiba cyarabaye kukabusuzuma ngewe ikintu nshaka bavandimwe bose nabantu abantu mwamfanaga kera benshi baranyanze mane kubera ibyo bintu ikigano bwa mbere ukikibona kibonye he narihishe wihangana wananiwe n'umugore abagore baramutanga ashaka bandi iburya rwema yageze abagore batatu mu buzima bwe niyo makosa nakoze igikomere mvuga naba mfite muri ubu buzima cyambere wenda kibaho no kwizera abantu no gufasha abantu bose nizeye abantu bose nafashije uyu munsi nibo bafite amacumu bari ku ncumita urugero yakinnye muri filimi yitwa Cinkoni Izamba yafigiragamo haragasene twakinanye dukundana gatoya sibyo narakundanyeho muri filime yego ni naho yahuriye na Freri ko Freri Freri yakameraga iyo filime ni projet twakoze ihuza abarundi n'abanyarwanda sibyo Freri we murabizi mwese uko byagenze kugira ngo barundi bamwe na bamwe baze mu Rwanda kamera avuge ko atanciye imbere nta mu managinze nta mufashije tutafatanyije nta gayidinze kariya ye sibyo nziko na okay bagiye babivuga mu biganiro bitandukanye abantu barabibona bwo wenda reka nanjye mbivugeho ntacyo nige watumye wabahuje n'umugabo we kuko urumva yaradukameye muri yo scene afata n'amafoto nyuma barateretana akoga pisi gatoya ko muri Cinkoni Izamba niko umugabo we yakoresheje amucuruza aho nakazi yagiye muri Steamed nyuma ya Cinkoni Izamba kuko imbere ya Steamed yabanje kujya mu ndirimbo yitwa Kundunduro ya Soshomura ya ni Freri wagize urugo ruhare rukomeye ajya muri Steamed rero kugeza avuyemo batangira proje zabo Imana ibaho umugisha barakora ehe no mu misi ishize twakoranaga nuko tutakiri gukorana ariko benshi muri iyo timu yo singana gutyo uyu munsi barandwanya hari n'igihe cyageze man sorry menya navuze ibigambo byinshi nta kibazo hari umuntu w'umustari wigeze kumpemukira zibyo usaviga nibyo savinga ahubwo rimwe na rimwe wasanga nk'ama projet twagahuriyemo hari uburyo bimanaginga ku buryo byagezeho mbimenye kwiyakira birananira turi kuri tele tukagendana mu modoka singagenda ndira urumva noneho umuntu byagezeho rimwe ndamwubahuka yatangiye kunyataka personally yamenye nk'umukobwa nterete akajya kuneranya nawe vraiment urikumva icyo kintu ikiza cyabaye nuko ngiyewe hari uburyo ni managing aga hari n'igihe bigeze kumpangira baravuga ngo reka bavuge ko nsaba ruswa y'igitsina baragenda bafata umwana yandika ibaruwa yijyana mu buyobozi hano hakomeye ngo ndamutoteza ngo nagize gute umwana yari yakoze amakosa ndamubwira nti amafaranga uhembwa naya ngaya we fata ya abandi biragenda gute ngo yarankoresheje ntiyamemba baragenda navyo bipfu busa baragenda kwa ministry yego ikintu ya igikomere utazibagirwa mbese n'uyu munsi ukavuga ngo nubwo nabona ndariko iki gikomere byararaniye cyakira yanyiciye ubuzima mu maranga mutima gukomeza akantu ko kwicira ubuzima mu maranga mutima umuntu agirwa n'amaranga mutima kuko ntago nakubwira ntose nakubwira ngo yaranyibye kukwiba wazongera ugakora ukabona ibindi sibyo nk'ubu urugero tuvuge mfite imyaka itari miki nubwo wenda atari na myinshi cyane ariko nk'uwo muntu kimwe mu bikomere yanteye bikomeye igihe nagombaga gushakira umugore yaracyangije na plani zose nari narakoze urumva iyo upanga gukora urugo ibintu byose warabishyize ku murongo muzabaho gute muzabyara gute byose narumvikanye kuzamurongo byose yego mu minsi ya nyuma ya nyuma yabyo niho nakomerekeye turatandukana nabi cyane abantu babizi ntago nabivuga ariko hari abanze meze nabi cyane kubera urukundo ahubwo bazi ko nzira abantu banyitendetseho ariko vubaha Imana izabankiza ngiye kwiga gusenga bamenya arabizi ibyo byose byagiye bikubaho bamenya hari igihe ngira nk'ikibazo nkamuhamagara nti mfite ikibazo Gasaro TV.
bakunzi ba Gasaro TV tuhaye ikaze amerereye mu mpande zose z'isimbasuza cyane abari mu Rwanda n'abari muri diaspora muri rusange turabakunda cyane mbabwira ngo ushaka kwiga imodoka wagana mwarimu Clément umwarimu wigisha neza cyane ukeneye provisoire cyangwa se permis wa mugana akakwigisha kandi nzi neza yuko gukora ririmwe ufite permis karinda egereze mikro utubwire nawe mfite arabura iki ngo ugare mwarimu Clément ndaje nzamugana kera najyaga ntwara bintera ubwoba nabireka kubera nuko na permis nyina rufite nese yigishijwe na mwarimu Clément uragira ngo oye ndaje nzajyeyo rwose bame permis ubu ngo numvise ngo ibintu bisigaye byoroshye nguriga ntutsindwe nokuri nyine niyo banatsindwa dareka dufata abantu 10 nge ntabwo natsindwa shana gwatsindwa kwa mwarimu nge ntabwo natsindwa reka mbabwire nimero ye abamushaka bazamugane ni 0788 83 7 2 kajya utwara neza ufite ubumenyi buhagije nta muntu watinyaga imodoka nkanjye ku ngo umeze neza cyane umeze neza imeze neza umeze neza amazina ni Karinda nde nitwa Karinda Isaie Karinda Isaie yego abenshi banyita Maître Karinda ariko bakunze kunyita yego hanyuma rero tujye gutangira urumukini wa filme ariko uyu munsi nago tugiye kuganira kuri filme cyane nayo turaza kubigeraho kuri projet zawe kuko uyu munsi waje mu kiganiro nawe nuvuge project zawe nta kintu twaba tukumariye yego twikomereze rero Karinda ko wabuze sumeze gute amakuru y'iminsi okay ameze neza mu bisanzwe impamvu nasaga nk'uwabuze ofete hari uburyo hari ama projet umuntu abahugiyemo urumva ngemba mu ikinamico na filme yego bandi gukina muri museke we ya nkava njya mu runana nkava nzana muri mashirika nkajya kwandika nkava njya kuri set gushutinga noneho nari imaze iminsi ndi nyuma ya kamera cyane ntakina ubwo icyo gihuri bagirana mu minsi ishizeho najyaga nyige imbere nkakina ariko giye nakinaga narimeze n'ubundi nkwavuye mu kibuga yego komeza umuntu ufite depression buri muntu wese buri ari kagira depression na muntu wasaga kuri sa dafte depression hari umuntu uburyo cyubona bagaragara ukabona meze nk'umuntu ewano naniwe mu maso ndatekereza ko na comment zishobora kuza kubyandika umuze w'umuntu w'iminsi unaniwe mu maso kabisa ndananiwe urarushye urano umunaniro abantu niba meze gutyo subwe ikiganiro wakirekera oya nta kibazo none se ubu ngubu ngiye maze iminsi ibiri narukuragiye ngo sinaba ndeba nkawe ofe ndi mu stress menshi ndarushye akazi kenshi n'ibindi bibazo by'ubuzima byose bihuriramo bikivanga n'akazi ugasanga urakora amanywa nijoro nturyama uraryama nk'amasaha abiri yego ya niyo period ndi murebye maisha nyine eh nawe ari kuzasarura agafaranga none se hari ikibazo nuko nyine bimera n'ubuzima urakora cyane nyine ko kugira ngo ushake umugati ya reka twikomereze hanyuma muri iyi minsi rero umuntu bita Karinda nagiye numva inkuru ariko nge nago nkunda inkuru ngo bambwiye cyangwa ngo numvise kuva kwegerera nyirubwite ubwe akanyibwirira amakuru numvise ko hari muri iyi minsi ukuntu bitameze neza mu rukundo rwawe byagenze bite naherutse benshi wenda ntibazi inkuru yawe y'urukundo cyangwa se umusheri wawe ariko byaje kugenda bite kugira ngo uyu munsi bitameze neza ngemereka dukorana ikiganiro n'uwo mukobwa mwiza ewana urukundo ari urukundo byaje kugenda bite akura mukobwa ntabwo twashwanye nuko hari abantu cyakoze ntabeshye ufugisha uko bashatse kudutandukanya kandi bakoresha imbaraga ziruta izo nge mfite imbaraga z'icyubwo zakarimi zefaranga hamwe imbaraga nyinshi ura rero ura mukobwa se ko bigoranye kumushukisha amafaranga biragoranye naga ari umuntu ukunda ibintu urabona ibi bintu tubamo bya sinema kuko nubundi style n'abantu nakwita bagome bo muri sinema usanga dukorana kuki nyuma nimukorana akazi gusa ariko umuntu aniranwa nko mu kazi cyangwa mukamutanananiranwa yego ariko ugasanga kugira ngo umuntu aguhemukire birasaba ko akwataka personally akinjira muri famiye yawe akareca mu ntege nke zawe buri muntu wese agira intege nke kuko nk'ubu ngubu ari umuntu ntabwo namuvuga izina n'umwana muto cyane nafashe za 2017 mutoza gukina mutoza yarazi gukamera yego ariko ku editinga
nigiye wabimutoje buranze ku editinga nuko najya mbikora nigiye wamwerekaga ngo bafata urwembe bakata gutya bagira gutya uwo mwana kuva 2017 uyu munsi turi 2024 hashize imyaka igera muri 7 niwe wafashe ya mbere yo ku yo gusa nk'ushaka kunyicira ubuzima wenda muri uwo murongo ubwo urumva ikiba kibabaje nge ntago ibintu nk'ibyo nge njya mbivuga ubundi nago nge nawe nge ashyira privacy yange hanze urihanganiye umunsi rero andavuga ibishoboka kuko ngewe ukuntu ndemye niba ariko nakuze niba ari iki biragoranye ko nakwata ku muntu nk'uko nge natako ariko baranyatatse baranzonga cyane twari turi muri projet turi kuyikora afatanya n'abandi kugeza igihe je n'uwo wita sheri wanje dusa nk'abashwanye ariko thank the lord nyuma twaje gusa nk'abongera guhuza mu gake ariko ubu hagiye gushira nk'amezi ayo yose none kibabaje nuko banabivuga nkanje mba ntabivuga yego ariko kugenda babivuga hanze gutyo nta kintu bifasha jewe ubwanje birankomeretsa nkaba nta kintu nabikoraho kuko ikiba gikomeye ni kiba cyarambayeho ukamara nk'utumaza amezi dusa nk'abanye neza ariko stiri ibikomere ibibazo inzira y'umusaraba ituruka kuri cya kintu babantu baremye stiri kiba kigihari urumva nko kuba twicaranye uri umunyamakuru ubizi uzingo karinda ni nk'umuntu uri serious ushobora no gusanga barakubwiye ikintu kitari serious wenda kitari nacyo yego kuri nje ari cyo wenda bavuga ko cyadutandukanyije niki n'isi n'icyo nabivuga ariko ofete nabantu banje abakozi banje abo nitaga inshuti zanje ko kugeza uyu munsi ngiye byagorana ko mfata umuntu nkamwita inshuti inshuti wapi nabayeho ndi umuntu wizerera mu bantu nkumva ikintu nkukoreye nange wakinkorera nkumva ningusekera nawe wakansekeye nkumva ningubwira neza nawe wakambwiye neza nkumva ninguha ibyiza nkagufasha uyu munsi ugeramiwe nawe ejo ningira ikibazo uzamfasha noneho nk'abadesi ariyo ubwo z'ibyo bita depressive nk'abadesi nyuma yo kubura ibyo nari niteze I expect ibyo bintu biva kuri wowe kuko nange nabiguhaye yego ubinsubize ariko bikarangira bibaye wa mugani wa Kinyarwanda uvuga ngo uwiturwe neza n'uwo yayigiriye abagira imana so nicyo ngicyo nabivugaho ariko sofa nk'uyu muntu nyine rakomeza gahatana kareba ko yabaho ego hari ikintu uvuze ngo yakwangirije ubuzima kukwangiriza ubuzima buhe buryo one urumva yakoze ikintu cyo kunteranya n'uwo mukobwa twari turi muri relationship sibyo akora ikintu cyo kunteranya n'abakozi dukorana sanga nkorana n'abantu turi kumwe nk'icumi nzi ngo turi kumwe ahubwo bo behind the scene nge ndi kuri camera stress script nibyo mvuga ntibanyumva product ya soka wareba film ukabona imbaraga watanze ntago zijyanye n'ibintu byasotse kumba ubwo bibereye mu byabo bari mu duchat bari mu matiku bari mu maploti mukanya turahurira ha akazi kagapfa kishwe na babandi kuko urumva niba wafasha umuntu nwo kukwereka kundi hari abantu mwabana neza bakaguha umuti wiki w'igisubizo umuti ibyo nyine ndi kukubwira ni imiti baguha wowe bagupropose okay tuva okay relationship ndamutse nyivuyeho nyivuyemo financially nkazaba ndi stable emotionally nkaba ndi stable icyo gihe so reka nigendere bikagenda uko ibyo mvuze iyo story ijya kumera nk'iyo ngiyo mu magambo make se ni wowe uwo muti bawuhaga ni nk'uburozi bawuhaga ubwo burozi babuhaga muri ya musheri wawe fiance wawe cyangwa se babuhaga wowe oya niwe bawuhaga kugira ngo agute akureke yego sinema yanyu uko numva itoroshye shamane ntabwo byoroshye wenda bikozwe n'abantu baturutse hanze bikozwe n'abantu baturutse hanze batari muri sinema mudakorana okay barakabara bari muri sinema urabona hari ukuntu ushobora gukora nka filime nziza
we kugira ngo uhangane nanjye of course ugomba gukoresha inzira zose niko akunumva no muri football nge njya nkurikirana football ukumva nibyanga mu kibuga urahabana ibiryo bibi barware mu nda babura ubukina ngo tuvatire yo karinda kugira ngo ira projet ntirangire reka mwatake muri relationship ye reka mwatake muri famiye ye reka mwatake hanze yakazi noneho nahugira muri bya bibazo ya project gate failing wowe icyo washaka ukabukigezeho nibyo ngiye kubona projet yarahagaze yarapfuye burundu yarafeyirinze kubera umukobwa uwe ntagara kubera umukobwa umukobwa uko ni imbaraga z'urukundo oya ntagara imbaraga z'urukundo none ni imbaraga z'urukundo ah gusa ndazita iki cyangwa ubwo reka tuzitezo reka tubivuge gutyo ariko giye mu bisanzwe ndu muntu uje ugerageza gukomera mu kazi buriya byagorana ko umbuza gukora bitewe n'impamvu yariyo yose igihe utanyishe igihe utandoze igihe narwaye nkurameze nabi n'umusaruro ntanze ukaba utameze nk'uwo natanga meze neza ariko ndagebe ngende umuntu wizirika kuko weakness yanjye niyiziho ya mbere ntinya gutsindwa numuntu yantegeye kukuba natsindwa hita mfata aramfata tu iyo ubona ari ikintu ndi kurwana nacyo ukavuga utireka nshaka uburyo atsindwa uramfata ko nutubaraga nizigamye nari kuzakoresha muzu busaza meta ntukoresha uwo munsi kugira ngo ndebe ko natsinda none uyu munsi ubwo bimeze bite muracyakundana cyangwa se byarangiye muvuze ngo reka twibere inshuti gusa ibyo urukundo nyine turabona bitazashoboka bura rero hari giye tuzabiganiraho turiye ko twazabivuga turi kumwe ariko uyu munsi uko bimeze nago bimeze nka mbere shatse navuga ko abakoze ibyo byose batsinzwe yego ariko ibikomere turacyabifite ubuzima bukomeye urugendo turacyarunyuramo rusa nk'urukomeye yego ariko sofa navuga ko bimeze neza mo gake yego muracyari kumwe mu buzima mu buryo bwo kubana kubana gute gukundana kugira gute kubana mu rugo n'ese wundi twarabana akoro numvaga kare ko mwabanaga nuri utambukanye wawe yigeza bikubwira koko ntayangwaga mu matwi oya niko abantu babivuga ibyo ari byo byose ukundana n'umuntu uramusura eh okay eh nshobora kumusura iwabo byagorana ko ngiye bavuga kombi wabo ariko nkanje wibana utabi wacu uba mu nzu nkodesha iyansuye abantu bavuga ko tubana kandi twese turabizi nta mukobwa udasura umuhungu bateretana so abantu wenda bakavuga ngo barabana ariko ari kuvuga ngo tubane genda umuntu ugomba gukora ubukwe officially nkajya hanze n'abakeka ko ntazabukora bakabona ndabukoze ubu hari abantu benshi ngo bazi ko nzapfa ntashatse umugore bana mvuma gutyo ariko nago bizakora kubera iki bazi ko utazashaka umugore kandi uri umuhungu nibyifuzo byabo nibyo banyifuriza nibyo banyifuriza rwose kuko abantu benshi banzi neza barabizi ko nubaha urukundo magaciro urukundo hanyuma nubaha abagore nishaka mvuge ko nkunda n'abagore muri ayo magambo ameze gutyo kuko impamvu yabyo honestly abagore muri rusange nibo bantu nabonye bagira ubupfura gusha twebwe abagabo niyo bakoze amanyanga bakora ibintu bitapfa kukwica yego cha nokuri kwimana umugore okay ubwo sinzi uko abandi bababona ariko jewe ndabara mama nkareba abakobwa twakundanye nkareba kuko abo nibo mba mvuga nzi nkareba abashiki banje ni nka kwa no mu kazi njewe iyo ngize imana nkabona umukobwa ushoboye niwe dukorana kurusha umuhungu ko n'umukobwa akwibya kwiba biki akwiye ibituntu duke ni amavuta ni imyenda n'udufaranga duke two gusohoka akiyita agasa neza ariko umugabo aterura yo kubaka inzu asiga kwishe asiga utazongera gukora abashaka kwahuri ahaguma akaba anashaka gutwara wa mugore wawe akaba ashaka gutwara ibyishimo byawe ariko sha nta mugore ukwegera ushaka gutwara umugabo w'abandi yawe kabisa nicyo ngicyo yego ko uyu munsi ndibukubaze byinshi urambaza tu ntacyo ndakubaza ibyo ubasha gusubiza uradusubiza oya ibyo subimbaze kuko hari ndabizi muri iki kibuga hanze aha muri industry hari ibintu mvugwaho bitahari nibyo nange kukubaza twabonye ikiganiro cy'umukobwa umwe
avuga ariko ntiyavuga izina abantu benshi bati ni Karinda ni Karinda ni Karinda uri kuvugwa muri uyu mwandiko ndetse avuga bimwe bitari byiza wabaramukoriye kuri YouTube channel zigeze zitandukanye turibaza ese ni iki gituma uwa mugani wajya mu rukundo nutari mama w'umwana wawe kandi uyu munsi ahari mu bigaragara n'amaso ye bishoboke yuko akina gukunda oya akoze Cyaka n'utubwira ko atari we yavugaga aho turi komereza. Ese uwo muntu wasanga atari nge yavugaga. Ariko ubwo wenda nasubiza nk'abavugaga ko ari nge yavugaga. Koko we ntabwo yigeze yitsizina ry'umuntu. Ntabwo yarivuze. Sibyo. Bivuze ngo muri we azukuri ijana ku ijana. Ko yavugaga ngewe cyangwa atari ngewe yavugaga. Ariko hari abo bantu bavuze ko ari nge bivuze ngo bafite aho babikura cyewe nibo ngiye gusubiza bonyine icyambere mbere yo gucira umuntu rubanza byaba byiza ugiye ukajya ugiye ubanza ugakurikirana ukamenya ukuri kwa nyako kw'icyo kintu sibyo yego umuntu wese wanutse icyambere bataga vanga we ngo uyu ngo barakina na gafilimi ngo ubwo turamuzi ngo kuva yamuhishe okay wubwe iya baravuze izina ryanje nange nari kumwitsa ariko nta zina ryanje yavuze mwabafana mwe mwabakunzi banje mwe mwankunze nka rwema muri filimi twigihirahiro mukaza mukantuka ngo ndiye wakoze ibyo bintu ngo gute nakubita nta muntu giye nakubita nta numuntu nakubise cyo ni cyambere cyakabiri uwo muntu muvuga uyu munsi giyewe kuko ubwo niba yaravuze ikiganiro narakibonye na comments zinyataka narazibonye uwo muntu mu byukuri muze kubikurikirana neza murasanga ari umugore w'umugabo uri legally married today yakoze ubukwe mu murenge yarasezeranye sibyo afite umugabo babana utari ngewe abo bantu muze kubikurikirana nzagaruka ngewe hano mwabimenye noneho mufite n'amafoto yabyo n'igihe yakoreye ubukwe ico ni cyambere icya kabiri abakobwa benshi bari hanze aha bafite ibintu bakora kugira ngo one niba ari hiti baba bashaka simbizi ariko cyonzi cyambere nuko ikimwe mu byo yashakaga yakigezeho yarakeneye attention yarakeneye abantu bamwiteho yarakeneye abagire abamugira imwe yarakeneye abo ba diaspora ririra bakamuha amafaranga nkatwe ikibazo abagabo niyo turize turira nabi turarira niba natugirira imwe nkubu nda nge narira kumurusha kuko ntabwo yandusha gahinda bibaye ari ibyo ako wibaze ni gute umugore w'umugabo yihandagaza akagenda gakora ibiganiro nk'ibyo ngibyo afite umugabo babana basezeranye sinasezeranye nawe nta hantu mfitanye isezerano nawe ubwo ndi gusubiza babivuze kuko ntibazi ko ari nge cyangwa atari kari buretse gatoya oya kuba ari wowe byo simbigarukaho ni wowe none se kubishije ahubwo umva ikintu kinangaje oya ahubwo cyeka n'utubwira ko biriya yavuze atari wowe mwabyaranye kuko yavuze imikino cyo kubyara none se icyambere ntiyigeze yerekana umwana twabyaranye ntabwo yigeze yerekana ifishi yo kwa muganga igaragaza ko nabyaye umwana witwa amazina ya naye cyewe ndi kugerageza gusubiza ngendeye kubihari wantutse niwe narindi gusubiza muri make uri gusubiza wagututse ariko ntabwo uri kuba clear tumenye nimba uko yaranakubije nawe ntabwo yabaye clear nawe ntabwo yigeze amvuga mwo kabyara ntabwo yigeze avuga ngo Karinda ngo twarakundanye ngo bigenda gutya na gutyo yaravuze ngo hari umugabo ngo twabanye ngo anzaniraho mu ex ngo bakajya baryamana ndeba ngo barankubita ntwite ngo baranyirukana ngo banyima ibiryo Jesus Christ ngo muha amafaranga ngo kodesha inzu kera kiganiro cyari gikomeye ngo muha amafaranga ngo kodesha inzu mane kamabwiza ukuri sibyo muzakurikirana amateka y'umuntu uvuga ngo yatanze amafaranga abantu bakodesha inzu mukurikirane n'uwo baba bavuga ngo bakodeshereje inzu hagati yabo ushobora gusanga arimo nk'umurongo utonze uvanya bwo gukagera kimironko mu bijyanye n'amikoro kandi hagati harimo abandi bantu waba ukodesha inzu ibihumbi 20 ukabona amafaranga ibihumbi 300 umuntu ngo akodesha inzu kweri ni urugero waba wishyura inzu ibihumbi 15 uretse kubeshya mw'abantu abatagi bwami mubeshywa byinshi sibyo sije yavuze sije yabyaranye nawe umunsi yavuze ko twabyaranye akagaragaza proof z'uko twabyaranye akagaragaza proof z'uko twakundanye nkanjye ubwanjye akanyitsa mu mazina ewana ico gihe nzaza nanjye mwitse mu mazina mvuge nti byagenze gutya gusa filimi yacu mwatutse mwanze
yitwa igihirahiro mutukuntu twamukundaga twonaga ari umuntu mwiza bivuze ngo banavugaga rwemarega nuko uwo mu rwemaringe wicaye aha kuko nuri bumbone aziko iyo filime nayo ikenye mu nitwa rwema kandi kuri credits ni Karinda n'igihe wayandikaga hanyuma Karinda niki gitumye se usa n'umutinya ati ngewe cereka namvugaho byibuze akavuga ko ari ngewe ariko mu byukuri nkuko wabivuze ngo benshi baranuse ngo ni rwema ibiki n'ibiki ahubwo wamugana ikintu cyo kigaragara cyo wanze kuvugaho nuko wamugana not mention inzi zina ryawe ariko urumva mu bigaragara nti ni wowe hanze muvuga ko ari ngewe nabandi bavuga ko ari ngewe munzu akavuga iki ariko nanje uri mu nzu ubwo ntabwo ari ngewe nanje uri mu nzu sije ariko rwema nka character nakinnye mvugira uyu munsi batutse bagata urumva nicyo nasobanuraga umuntu wakinnye rwema ni ngewe yego none rwema iyo amazina azamuka haza Karinda Isaye bivuze ngo umuntu uzi rwema azina Karinda kandi noneho ikindi kintu kibabaje wenda ntabwo yigeze agaruka ngakora ikiganiro ashingiye kuri comments abantu bagize arebe ko bavuze umuntu witwa rwema akiriya ringa avuge ngo niwe cyangwa siwe nicyo kibazo gikomeye none ubu ngubu kuvuza utyo kashobora kuzagaruka kuri ya mukobwa ntashatse najye kuvuga izina rye akagaruka akavuga ati numvise umuntu witwa Karinda aranyihakanye reka noneho kiri kuri kose hanze akazana ubugeni uburenze ubwa mbere kera kigano cyari gikubiye nagaruka nange navuze ati Karinda mubona kuriya ni inyamaswa ku buryo yakorera umugore ibi mana abantu abantu banzi neza abantu banzi neza bafite ukuntu banzi sibyo none sereka nkubaze ikibazo kimwe amunyamakuru we mbese ndagusubiza ko turi mu gihugu gifite ubuyobozi bukora ngiye kukubaza ndagusubiza birashoboka ko wakorera ibintu umugore nk'ibyo wumva avuga yakorewe n'umugabo tutazi n'umugabo witwa Karinda reka nisubirize umugabo tutazi reka nisubirize ntacyo reka ngusubize uretse gato Karinda icyambere cyo reka nakoroherize ntago mwari reka mvuge ngo mwarasezeranye byari umugore mwisayidiye Jena honja nisi. Wanza umfi. Mwisa idiye. Jena honja nisi. Ay Karinda. Oye oye oye. Jena nuna tuma dakara nume chichigani. Nuna senu rakara. Imamu ndi burakare ni yishi. Umgana n'umugisha. Umgana na maraso yawe. Umgana na maraso yishi. Uhinake akana umgana. Ahugo wenda. Hese njena aje kuya akana umgana. Wanza umfi. Ichinu njewe nshaka ni chima. Ndino kuibaza. Kubera icyari umugore w'umugabo nicyo nje cyancanze ubu ngubu numvise iriya story oya ndi kuvuga ubivuga gende ndamuzi kuko urumva age nta hari ibintu umuntu atahisha ubu twicara imbere ya kamera nakwemere ngo dukore ikiganiro n'injyo nkubeshye ngo ntago muzi abantu barabonye nkinana nawe muri filime ari umugore wanje kameme ibyo bintu biba harimo ubuswa oya nje mvikana ukancanze kubera iki uratubwiye ngo ari ubundi nakakubwiye ngo ari Marie yego nakakubwiye akakanya ngo niki cyatumye rero uriya tuziranye nk'umukinnyi gusa wa filimi twakinanye tugakinana ari umugore wanje sibyo muri filimi yitwa Igihirahiro ibiri hanze by'ubuzima busanzwe ku ruhande wenda no kuvuga ko yashatse cyangwa atashatse na makosa wenda amenye ari ugushyira ubuzima bw'abandi hanze ariko se abantu basezerana ku mugaragaro sibyo ra n'amafoto na videos ubukwe ubukwe si ikintu kiba cyarabaye ku kabusuzu ngiye w'ikintu ushaka abavandimwe bose n'abantu abantu mwamfanaga kera benshi baranyanze mane kubera ibyo bintu ikigano bwa mbere ukikibona kibonye he narihishe oya ukibonye he yewe nakibonye icyambere nakibonye kwa Gerard Mbabazi ariko bira bigano ntago nabirebye nafite ama projects akomeye manini ya stress mva mu gitondo nkora nkageza nijoro proje mpuzamahanga none wabwiwe niki ibirimo ayo magambo se wavuze twakinanye muri iyo filimi bahitaga babinyoherereza bakambwira none ho ngeze icyo nakoraga bahitaga banyandikira ibirimo byose kuko ntabwo nabasha kubona umutima wo kukireba bimeze gutyo none bagatambwira ibirimo byose nabona kanya nkafungura nkareba nkareba aho gato ariko ntabwo nashoboraga kukireba cyose ngo kirangire nareba drama na comedy n'ibinyoma birimo kwa kundi runi kiganiriyo kiri kuba ari ku introduce hafi y'ibirimo byose ubibona ewa nange narebaga introduction nkare ibinyoma na drama zirimo no kwikunguza no kurira kubeshya mvye atamvuga ni nago nabireba sibyo icyo nakoze cyakoze ntabeshye
nabaye shoke kubonye abantu banditse banuka mani muri la filime ndumwe mu bantu bari bakunzwe mfite abafana benshi ariko benshi baranyanze ndabizi neza baranyanze bamvaho ku buryo na zimwe muri filime umunsi nkora zishobora kuba zitarebwa kubera icyo kintu urone umuntu yakwanze ari umufana umufana yagukunze aragukunda deeply ajyamo urukundo afite muri wararuguha kuko aba yakunze character yawe kandi Rwema ari umugabo wihangana wananiwe n'umugore abagore baramutanga ashaka abandi iburi Rwema yageze abagore batatu mu buzima bwe baramunaniza arihangana noneho wa mutima bakundaga babona muri wa muntu barawufashe bahita bawubirandurira kuri Karinda baravati turakwanze urakatu niba ari ukumeza uraka uragapfa rigisimba ya reka twikomereze gusa nekereza ko biba byiza abantu bagiranye ibibazo bikarangira bicaye bakaganira bagasasinzo bakabivugana hagati yabo gusa ikintu gihari nibyo byiza kimwe sibyo ngiye nafashe okay abantu bashaka kumenya ukuri kwa nyako kose kwibijyanye na relationship yanjye hari filime bazabisanga mu ndimo ndakora nico kintu nangiye kugeraho hari ikintu uvuga kigikomere wagize mu buzima nicyo gikomere none ho wagize kuri ubucyana tumye utegura noneho projet uzita igikomere nkibaza none icyo gikomere kaba ricyo tugeraho so njyewe ubuzima wende umuntu avukiramo agakuriramo bwo ntago nabuvuga bo bari burebure ari inzira y'umusaraba yego cyewe ntabwo nabayeho mu bisubizo eh ntabwo nabayeho mu bisubizo pe nanubwo nabayeho neza oya nabayeho ndu umuntu wihiringa menya ari cyo cyatumye ntanabyibuha nkakora amanywa nijoro kugira ngo nje sinigeze niba umuntu nibyo azabivuge a uduke twanje naraturyaga nkadusangira nabandi niyo makosa nakoze igikomere mvuga naba mfite muri ubu buzima cyambere wenda kibaho no kwizera abantu no gufasha abantu bose nizeye abantu bose nafashije uyu munsi nibo bafite amacumu bari ku ncumita mu rugero sibyo ndee nk'urugero muri iyi industry ya sinema turimo abantu bose banzi neza uko nkora natangiye za 2014 giye nakoze filimi zisohoka ku masede nkora filimi zica kuri YouTube nkora filimi zijya ku masoko mpuzamahanga nkora filimi nkora mu maproje y'abanyamahanga bakomeye mfite amaproje menshi yo hanze nakozemo Fight Like a Girl nayikozemo ni umunyamerika nakoze kuri Entre Deux ya Jonas Dadesky n'umubirigiri abenshi bitiya Sonia Rorange mvuze Jonas Dadesky professional kubera ko niwe director wayo urumva abantu benshi bagiye bangirira amashyari kubera ko post nagiye nkoraho ziba ari post nziza buri wese yifuza kuba yakoraho ariko nibiyumvisha ukuntu umuntu nkanje bita ko se mbivuge ngo iki bita uko komeza ukumeze cyangwa se bumva nakwiye kuba nakora ikingana nk'icyo nakoze nakora kuri project nk'iyo nakoze film Above the Brave abantu baranyanze bihagije kandi narihirinze nyikoresha amafaranga yanjye asaga miliyoni 15 zirimo ikibanza nge nazishoye muri filime ndanashya filime yanjye yarahiye ishyata ruko ntayikoze ngo irangire narayikoze irarangira abantu baramburuka bamfungira amasoko yose nari mfite baranyitambika bamfungira inzira baranyataka hahandi byasabaga ko mfata igihe nkajya mu nzu nkaryama kugira ngo abantu batamenye ahantu ndi nkuko nabuze mu kibuga nkajya kugaruka mu kibuga nsanga na filimi nakoraga zo kuri YouTube channel zitagikunzwe zitagikenewe YouTube channel yarasinziriye abo ubwabo nige wabafashije ntago nshobora kuvuga amazina kuko abantu bashobora kubitwara mu mwikomo ariko filimi zikomeye muri iki gihugu abakinnyi jyewe ndi manager w'abakinnyi buri muntu arabizi ngurisha abakinnyi sibyo ndabafata nk'abatoza nkabashakira akazi nange nkakabaho iyo ngafite ababizi bazandika muri comments ntago ndi buvuga abampe mu cyari ko navuga nk'abakinnyi nge mvuga na rimwe nazamuye sibyo banciye mu maboko abantu benshi bazi bakomeye kuri iri soko uhereye ku muntu mwitanowera nawe ubwe ntago yakwicara imbere ya kamera uwo bitanowera mu mpanga ntago yakwicara imbere ya kamera ngavuga ko atari product yanjye na talent care yanjeho
ataraje imbere ya kamera na rimwe o wita mama Tracy barabizi bagende bare filimi twa gitera niyo nabatorejemo gye nagiraga amafilimi nkora yo gutoza abakinnyi barebe gitere umuntu uyu munsi witwa Regis sibyo ura wa kinyo military love yego muzamwicaza imbere ya kamera avuge ko atanciye imbere yego nta mu managinze nta mufashije tutafatanyije nta gaidinze kariya ye sibyo bahavu Janet we nago ndivuge ko namuzamuye ariko filime Janet ese ko tuzi uretse mbanze mu tuzi projet azamukiyemo cyane buriya ni ihe ni ihe yivuge nange mpite nkuhinda inzira Janet twahuye mbere yuko akina muri Stimedi yakinnye muri filime yitwa Cinkoni Zamba yafigiragamo haragasene twakinanye dukundana gatoya sibyo narakundanyeho muri filime yego ni naho yahuriye na Freri ko Freri Freri ya kamera gyo filime ni projet twakoze ihuza abarundi n'abanyarwanda sibyo Freri we murabizi mwese ko byagenze kugira ngo barundi bamwe na bamwe baze mu Rwanda bahunze tubivuge gutyo sibyo sabe 2015 nibwo twahuye gye nakoraga amafilimi hano mu Rwanda Freri niwe twanegosiye ubwe arambira ngo nishake timu yo mu Rwanda yabakinnyi nawe ashake timu yo mu Burundi yabateknisiye ko yarafite diske bari bafite ibikorwa barakoraga iwaba ariko bigeraho biranga abateknisiye harimo Giza VMS n'inshuti yanjye Ibra ubugano bakoze kuri iyo filimi n'abantu twakoranye kuri iyo filimi bwa mbere bo bakoreshaga imvugo ivuga ngo ni mudufashe twidandaze kwidandaza ni nko bo mu mvugo yabo ego ni ukwerekana icyo bashoboye kujya bare ko babona akazi kandi Imana ishimwe barabikoze bidandarije rero muri Cinkoni Zamba cyewe naha yarinze ndetse ndiringa production ku ruhande rw'u Rwanda abakinnyi bose abastari barimo bayirunga ba Maria nuwo Janeti bose kuko twakoze na casting na Manzi Janeti we rero yaje muri casting ko atari umustari twamagaye abastari none dukoresha na casting haza n'abatari abastari Janeti turamufata akina ko karore gato ni byiza kuko uyu munsi iyo umuntu avuye bo umuntu ukomeye hari akamaro runaka amugiriye cyo cyo navugaga wenda nago navuga ngo naramuzama ariko nziko na okay bagiye babivuga mu biganiro bitandukanye abantu barabibona bwo wenda reka nange mbivugeho ntacyo nige watumye wabahuje n'umugabo we kuko urumva yaradukameye muri yo scene afata n'amafoto nyuma barateretana akoga piece gato yako muri Cinkoni Zamba ni ku mugabo we yakoresheje amucuruza aho nakazi yagiye muri Stimedi nyuma ya Cinkoni Zamba kuko imbere ya Stimedi yabanje kujya mu ndirimbo yitwa Kundunduro ya Soshomura ya ni Freri wagize urwo ruhare rukomeye ajya muri Stimedi rero kugeza avuyemo batangira projet zabo Imana ibaho umugisha barakora no mu misi ishize twakoranaga nuko tutakiri gukorana ariko nibyo niyo Jane ntago ubwo nkubwiye nk'abantu twagiye duhura yego abandi benshi nshobora kubavuga ni icyo ndi kwanga nuko abo abenshi navuga kuko hanze aha rubanda rubazi nabagenda bampemukira babazi oye nako byaba byiza bahita bavuga ngo dore nguyu ngaba bo karinde yavugaga ariko nari mvuze nkabo bacye simvuze kare bo bampemukiye ariko benshi mu bantu ntanzingero zabo nafashije ariko abantu nafashije muri sinema abantu natumye hari cyo bageraho abantu nahaye akazi twakoraga amakinamico tukabaho neza ba mamazuru na ba mamazuzu ndi gihe bajyanye mu ikinamico ndi gihe batoje bari yatugiye muri kari yabavuga ati uyu ni papa wacu igitego nice bari aba bastari bose sibyo hari uburyo twagiye duhura n'uburyo twagiye dukorana ariko benshi muri iyo timu yo singana gutyo uyu munsi barandwanya hari ndi gihe cyageze man sorry menya navuze ibigambo byinshi nta kibazo hari umuntu w'umustari wigeze kumpemukira ukomeye sinavuga izina rye reka nkubwiye nk'ikintu yankoreye muri iyi industry mwumve nk'ubuzima abantu babamo twakinaraga amakinamico tugakina na mafilimi nkamuhakazi nkandika gakina nka mu directing tugafatanya yaragiye ahantu nkora mu kazi hamwe muri bya bigo mvuga navuze nkoramo bitandukanye si kuko niba nkora muri Museke weya niba nkora mu Runana niba nkora muri Mashirika nk'umukozi wenda umukinnyi cyangwa se ikindi kintu reka tuvuge hamwe muri aho ngaho
n'ibindi bigo nizo za talents care n'igihango hari kindi kitwa igihango ariko byo bigo byose bigera muri 7 byabaga byarize ubushobozi bwanje atari amashuri menshi atari iki ahubwo ari uko hari umusaruro nsho wakubaha yaragiye arifata ndu umuyobozi we ajya kuntiranya n'abayobozi bakuru anasaba ko bibaye byiza ntazongera kuba umwe mu bayobora team arimo urumva afite service atanga nanye afite izo ntanga anakusanya abandi bakozi bose bakoranaga bandi ku rupapuro bandikira boss mukuru barasenya bati Karinda nitumushaka ntazongere kutubera team leader boss nta kintu yigeze ambwira urumva yaracecetse waba afite uko abimanaginga n'umuntu uri serious uzi azibyo usaviga nibyo savinga ahubwo rimwe na rimwe ugasanga nk'ama project twagahuriyemo hari uburyo abimanaginga ku buryo byagezeho mbimenye kwiyakira birananira turi kuri tele tukagendana mu modoka nkagenda ndira urumva noneho umuntu byagezeho rimwe ndamwubahuka yatangiye kunyataka personally yamenye nk'umukobwa nereta akajya kuntiranya nawe vraiment urumva icyo kintu umukecuru w'imyaka myinshi akaniranya n'umukobwa ntireta w'imyaka 20 na tungana akaniranya n'urungano rwanje dusohokana dusangira ico kunywa n'ico kurya handi usanga abantu burungano batangiye kukwanga akavuga ati buri impamvu Karinda ataguha akazi nuko bitameze gutyo gutya no gutya gutya no gutya ikiza cyabaye nuko njyewe hari uburyo n'imanaginga hari n'igihe bigeze kumpangira baravuga ngo reka bavuge ko nsaba ruswa y'igitsina noneho ngicyo nakagenda ubushyamane nago bapfa kunshora wapuze ikintu nabakora icyo gihe twa dufite ikinamico kuri radio ikomeye cyane iba amafaranga menshi nahise nkoresha casting nkinisha abakecuru bakina ari abakobwa urwumva icyo kintu na castinze abakecuru guhera ku myaka 48 kuzamura kugira ngo noneho ndebe ko bari buvuge ngo naryamanye n'umukecuru w'imyaka 50 abakobwa bose icyo gihe babuze akazi bahita banyanga ariko gena bikoze batazi impamvu mbikoze nabikoze kugira ngo mbereke ko ndi ku rwego rwo gukora icyubushobozi bwanje muri kariya buntegeka na castinze abakecuru bavuga amajwi mato koko kuri radio tuba dukeneye kumva ijwi ukajyana umukobwa buri hara bakecuru bakina ukajyana abakobwa iyo proje nyikora gutyo mbisimbuka gutyo baragenda bafata umwana yandika ibaruwa ijyana mu buyobozi hano hakomeye ngo ndamutoteza ngo nagize gute umwana yari yakoze amakosa ndamubwira nti amafaranga uhembwa naya ngaya we fataya abandi biragenda gute ngo yarankoresheje nti yamemba baragenda navyo bipfubusa baragenda kwa ministry ntari buvuge mwizina bapanga dossier ntegura ari hasozi nabo bategura izindi ku ruhande bakora amatimu 2 jewe ndi umuyobozi ndababwira nti jewe ndi umuyobozi mwabantu mwe mwahayarinzwe na bakanaka ni mutahe mwirepeta n'amafaranga nzabaha n'amafaranga se nayo karaye igihugu ngo yoyo baramwaza ndagore ko icyo gihugu muvuga ntago cyabahaya akazi hari urwego muri gukorera njyewe team twashyizeho binyuze mu mucyo niyo tuzahemba uzi cyabaye bitoje ari amatima 2 kumusa performance a performing iyo navuze kuko of course umuyobozi niba yavuze ngo ibi bikore gutya ariko bikora a performing iyo navuze iba ari ihembwa iyo team yose batoje iranyanga bahora bamvuma ngo sinzabyarango nzapfa nabi ngo sinzashyiribo bakamvuma ariko urumva amakosa bakoze batewe na babantu bari kunchomeka bangambara bajya muri ministeri kugira ngo ahantu ndi hose nirukanwe mere nabi ngire gute aramfata mpuza n'umuntu ufite ama apartment ama location yo gukinamo filimi urumva filimi nyikiniramo ikunzwe mukorana n'ama publicity nyuma aragenda mu nteranyaho anyirukana muri apartment filimi yangira hagarara abimbwira nyuma ama audio yamuhaye atumba barire giye ibintu byanyu sinabishobora mbivuyemo ariko ukuntu yaje akumbwira kuri umuntu mwiza n'ukuntu uyu munsi akutobanze gutya akira nawe byiyumvire akora ibyo byose Imana irandinda ndakomeza ndahanyanyaza ndarwana ndahagara uyu munsi ndacyahagaze nongeye nkora filimi niyo mpamvu nakoze iyo yitwa igikomere Nicyo nange kukubazaho nago ansubije igikomere wagize ibyo bintu byose mvuze nuvuga ngo ni igikomere cyanjye ni cyawe ni cyundi muntu ni filime ishingiye ku nkuru mpamo true stories ariko ziri based kuri couples young couples na married couples abagore n'abagabo babana mu ngo hanyuma n'abakundana bakiri bato bakeneye kuzabana ubuzima bwose banyuramo ibibazo byose banyuramo ibibi n'ibyiza ibiri hanze ha byose ibikomere bagira aba
abagira ibikomere bakiyahura abareka kurya abajya mu nzoga abahita bishora mu businzi n'ubusambanyi abiyahuza ibiyobyabwenge kugira ngo barebe ko bwaramuka bwakwira bugacya babitewe na relationships babitewe n'urukundo byose bazabisanga muri filimi twigikomere kandi ntabwo azaba harimo ibyanjye gusa hazaba harimo n'iby'abandi benshi ni inkuru mpamo ishingiye ku kuri kwa nyako kwibiba mu buzima tubaho bwa buri munsi ikibazo cya nyuma nifuza kukubaza uravuze ngo ni inkuru mpamo ishingiye ku buzima bwa benshi ise wagiye gukora iyo nkuru ari kubuga wihereyeho kuri ibyo bikomere byose wagiye utekereza yewe nihereyeho cyangwa se warebye ibibera mu njyewe nihereyeho kuko hari umubare w'aba ex mfite kamwe munarakundanye sibyo yego ntago nakundanye n'umukobwa umwe I've lived different lives with abo bantu nabaye mu buzima butandukanye nyine nabo bantu barenze umwe twakundanye nzi uko twatandukanaga nzi ibyo bahuriyeho nibyo batandukaniyeho nibikomere bajyanye bankuyeho se nikunde mvuge ngo nta muntu nakomerekeje hari ibikomere bajyanye bankuyeho hari nibikomere nasigaranye nabakuyeho hari nibyo banzanyeho bavanye kubo bavuyeho hari nibyo bashyiriye abo basanze kuko babinkuyeho ibyo ngibyo mvuze nibyo nahereyeho ibindi byose byo abantu barabizinda umuhanzi ukora fiction ugakora true stories ukagenda ugerageza no gukoramo ubuhanzi ukajustinga kugira ngo bibe fictional ariko ibyinshi biraho ngaho nuyireba azajya avati eh biri yambizi kwa kanaka ati eh bimbibamo ni film ureba ukabona ni wowe hari umuntu umwe arakundanye akagutera igikomere gikomeye yego ikintu ya igikomere utazibagirwa mbese n'uyu munsi ukavuga ngo nubwo nabona ndarika iki gikomere byararaniye cyakira no yanyiciye ubuzima mu maranga mutima gukomeza akantu ko kwicira ubuzima mu maranga mutima umuntu agirwa n'amaranga mutima kuko ntago nakubwira ntuse nakubwira ngo yaranyibye kukwiba wazongera ugakura ukabona ibindi sibyo nk'ubu rugero tuvuge mfite imyaka itari miki nubwo wenda atari na myinshi cyane ariko nk'uwo muntu kimwe mu bikomere yanteye bikomeye igihe nagombaga gushakira umugore yaracyangije na plani zose nari narakoze urumva iyo upanga gukora urugo ibintu byose warabishyize ku murongo muzabaho gute muzabyara gute byose narumvikanye kuzamurongo byose yego mu minsi ya nyuma ya nyuma yabyo niho nakomerekeye turatandukana nabi cyane abantu babizi ntago nabivuga ariko hari abanze meze nabi cyane kubera urukundo hari abanze meze nabi cyane pe nabi cyane ku buryo utari kwifuza kumbona ku buryo nagizwe n'abantu ku buryo nagizwe n'inshuti ahaburaga igihe gitungo mukuru bukwe ego agutera igikomere ego ofete ikintu cyabaye ntago nakivuga ariko urumva nyuma yuko nakagombye kuba narakoze ubukwe icyo gihe hashize imyaka itatu urumva icyo kintu ngaho bara kankure mu bikomere uko bimeze rero wenda uko bimeze ubwo financially emotionally physically psychologically byose birangirika ntibazakubeshye ngo umuntu ngo yakwangije mu rukundo ngo bari huba baragusoya kurya urya nabi kuryama uryama nabi kunywa unywa nabi gukora ntukora neza mu mutwe ntutekereza neza n'abari bazi kuri umuhanga rigiye bakuri bakabonura ikigoryi ukaba wajya nko mu kazi gutya abantu bakabonura turitse urarize ukavuga ikose nk'iki uyu muntu twaharinze duha akazi twahaye akazi umuntu w'umunyamarira ya ntabwo nabeshya rwose narakomeretse ngiye hariho n'igihe byagezeho kuko hari ikibazo nakundaga kumubaza niyo mbonye abantu bari gushwana byanze ndavuga ngo ubundi urukundo rubaho byagezeho ngiye ntangira kuvuga ko urukundo rutabaho hari akantu kera kajyaga kaba kuri sarusi muri ambiance rave njye nkavuga ndi gutebya umuntu yambajije barabizi cyane umuntu avuze ngo urukundo ni iki mpita mvuga ngo kubeshya ukunda utagukunda kubinyangamugayo mu rukundo n'ibindi byagezeho mvuga ko urukundo rutabaho ahubwo abantu bashobora kuba babana kubera ko bagomba kubana ku nyungu ego ni inyungu uriya nuko abantu bareba inyungu z'amafaranga gusa ariko buriya niba tuba turi kumwe ugatuma nseka iyo ni inyungu ngufiteho niba umpe ibyishimo ni inyungu ngufiteho ntibazakubeshye kuko hari umuntu mwasohokana ugataha utishimye
hari nuwo mwasohoka n'ugataha wishimye iyo nyungu niyo abantu bakurikirana mu rukundo iyidahari ego iyidahari urukundo ntirubaho kuko turabizi muzambare murebe igikomere hari abantu benshi babana mu ngo zabo badakundana uyu munsi ugasanga ubana n'umuntu mukanabyarana mukanasazana afite undi yitaka kunda hanze nese ubwo urukundo ni iki namaranga mutima gusa kuri nge niko ndefinisi urukundo urukundo ndwita amaranga mutima atuma wumva wishimiye umuntu igihe ameze neza agatuma ubabarana nawe agatuma ugasangira ibibi n'ibyiza nese urukundo warwita gute bihita bizamo ikintu cyabaye none nko kuruvangira rukajyamo amazi nibura byakabaye rushingiye kuri ibyo byishimo gusa ariko none urwivanzemo n'amafaranga iyo amafaranga adahari uwo mwari muri kumwe abagutayeho gato akajya kuyafite kuko hano hari ibyishimo hari amafaranga ibyishimo ngo biba bihari ni umuntu aramenyereye kubaho neza gusohoka no kutemera no kwambara neza no gusa neza akagaragara neza iyo udafite amafaranga ubwo urwo rukundo rwawe ruba ruvuyeho akajya kurundi ariko mfite ubundi buhamya bw'abantu jyewe banyuze imbere bazi ko nta mafaranga mfite tukabana tukabana jyewe ntabwo ndi umukire ntabwo nubwo nzakira ariko ntabwo ndi umukire tubwire noneho project zawe se bazisanga hehe kugira ngo abagukunda cyangwa se n'uwakubona kumva ashatse gushyigikira tout simplement barahari abe yagushyigikira so ubu mfite YouTube channel yitwa Talents Care Films iriho amafilimi menshi abantu bagiye bakunda nka gitera icyo gihirahiro cyateje ibibazo kigashyira abantu mu gihirahiro hariho Above the Brave Night ndumva twarashyizeho hariho amafilimi menshi Innocent Victim niyo abantu bajyaho bakazireba ubwo mwareba ukuntu muza kugapininga n'igikomere niho kiri ubu igikomere tugeze kuri episode ya gatatu ariko abantu ntibari kukireba niba barandoze niba byaragenze gute kera nararebwaga n'uruntu banze kubireba niba ari uko banyanze ariko ni filime nziza afite story nziza jye ubwanje niyandikira anyway n'abantu bari bakumbuye ko nyina nagarutse inyuma ya kamera imbere ya kamera ubundi gukina iyo filime itwa igikomere ngomba kuyikinamo kuko hari ibikomere nanjye ubwanje ngomba kwikinira kugira ngo bigende neza niho bayisanga iyo filime ni nziza ntituzayihagarika tuzayikora mpaka irangiye abantu mwakunze Consequences of the Choice mukavuga ngo nakoze ubukwe nyuma mugasanga ni filimi iyo filimi nayo kimwe mu byayihagaritse n'abakozi babi n'abakinnyi babi n'abagome n'abantu bo muri industry kuko yari filimi nziza izakundwa igeraho irahagarara ariko igikomere bakiriye batakiriye base nzagihagarika nzagikora mfite gahunda yo kumara umwaka wose ndi gukora igikomere kandi mu cyumweru na uploadinga gatatu bivuze ngo wakiriye butakiriye nkungu nka episode yero ukomenye itaruza n'igihumbi kandi igize nk'imisi nk'itatu ariko bakire batakiriye nzagikora sivyo nka YouTube channel yanjye benshi bayanze kubera ubwo buzima n'amasura mabi abantu bagiye banyambika ndabizi neza ariko muzakurikirane muzasanga abantu bose bari muri industry dukorana neza abo babamenya bakiramani bakibonke baranampostinga bafata filime yanjye bakayipostinga ko barabizi ko ntari biryanje barabizi ko nkora barabizi ko ntari umuntu mubi ahubwo bazi ko nzira abantu banyitendetseho ariko vubaha Imana izabankiza ngiye kwiga gusenga bamenya arabizi ibyo byose byagiye bikubaho bamenya ari igihe ngira nk'ikibazo nkamuhamagara nti mfite ikibazo ariko nkaba we ntabimubwira ariko nka abantu benshi duko nka Fureri nka Janeti abantu b'inshuti zanjye bamwe na bamwe iyo byancanze akazi kananiye bakambaza bite ndavuga nti mfite ikibazo nimumbabarire nkababwira nti mfite ikibazo so urumva abo ni abantu dukorana cyane kandi no mu kazi ahantu hose nkora iyo mfite ikibazo baranyumva ko baba bazi ko iyo ndi tayari ndabasavinga ntanga product ya dansa hagati aho rero abantu mfite akazi mu makazi rwose muri iminsi ndashaka gukora cyane ndi gukorera abantu bake kandi ndashaka gukorera abantu benshi nkabona amafaranga nkashaka umugore mubaka inzu nimara gushaka umugore nago muzogera gukeka ngo umuntu yakoze interview ngora n'igihe avuga ngo rero ntagarya ntagarya kandi nge sinana kuyakana umwana ni umugisha abantu bakosha nuko umusa ndumva ufite ibibazo byinshi ariko gusa nyine turi mu isi y'ibibazo ni rwa twese ushobora kuba ufite icyo nge hari ikindi mfite uri hari ikindi afite ariko nyine ntago ibibazo bisa gusa uretse gusenga byonyine tukabyereka Imana nta kindi kintu wakora ya wenda kanyuma wenda bo ntibajya banakora promotion cyane ariko umuntu abivuze ntacyo nishimira rero ndi gukina muri Museke weya uyu munsi yego kuko mu buzima busanzwe iramfasha iramfasha pe
hari byinshi nyina bikagenda bihura ukagira ngo nige bari kwandika niwe bari kwandika yego mujye mukurikira museke weye niki namico nziza cyane ubwo ari zindi nyina mo zo ntavuza ariko role nyina mo ndayikunda cyane abandi ntibazanyirukana niba ari ubwumve ko ngira amashyari muri museke weya nyina nitwa Sugira role yange ndayikunda cyane yego Sugira urakoze cyane imana igwe umugisha kandi kuvuga niko gukira nekereza ko imona vuze hari ibyo agabanya nubwo atari byose nyine ntago byakoro ariko buke buke ya uzagenda ukira eh oya kukira ni umuntu aba yarakize ari igihe umuntu yageze wenda gupfa ah umuntu buraya agashimye imana nubwo gusenga bitunanira imana nako bitagize kera narasengaga ikanyumva sinzi impamvu nyisenga mbona senga nkabona wagira nti biri gukora neza murakoze ngagabanya abagore ngabanya abagore ko se nako nta bagore ngira nokuri ko imana abantu banzi bazikondiroyo iyo ndi muri relationship sinshobora gucitinga umuntu dukundana yego sinshobora gutereta abakobwa barenze umwe pe menya ari nacyo nzira kuko buri abahungu batendeka barakundwa cyane sanga ufite bane uku babaje uhita ujya kundi ugasanga bose barakwirukaho ariko iyo utereta umwe yakubabaje uburaho ujya nyina urapfa urakoze cyane yego Gasaro TV.